mu gihe hari ibitero byinshi by'Abanyamerika nabo bafatanije bikomeza kwisukiranya nabyo mu bice bitandukanye by'igihugu cya Yemen muri ibi bihe bahiga hani n'abarwanyi baho baba ute nabo baheruka kwega biza bidasanzwe nyanje tukura abagambiriye kuhahagarika urujya n'uruza rw'amato y'ubucuruzi babikora nk'intwaro bitabaje mu kurengera Abanyapalestine muri Gaza ahandi naho hatandukanye mu burasirazuba bwo hagati birakomeza kugenda biciye ku here yaho muri Gaza ariko no mu bindi bitero byinshi bikorwa n'ingabo za Israheli mu bihugu nka Iran, Liban cyangwa na Syria bahiga yabarwanyi ba Hamas bahahungi ariko ubu noneho byose biriyongeraho n'ibindi bitero byeruye hagati y'ibihugu bya Iran na Pakistan abo barapfa ikintu andeho muri rusange n'icyo ngicyo dusobanura byihariye muri iki kiganiro mbere yo kugana ariko kandi mu mezi ngereze na kuri iki kibazo ibiheruka byo nuko kuwa kabiri w'iki cyumweru ingabo za Iran zagabye ibitero bya misile zikomeye z'ubukana bukomeye binayoborwa neza bikaguye gihe cyose aho byoherejwe nta kuyobera ahandi babiyoboye aho neza neza rero mu ntara ya Balochistan ku ruhande rwa Pakistan ubutegetsi bw'iki gihugu cya Pakistan nabwo bwakomeje gutangariza bose mu mensi yesheze ko nta ntambara bashaka kubarizwamo muri ibi bihe ariko kandi kuzabashoza ibiteri byari byo byose uwo ari we wese nabo ngo bazamwivuna ako kanya no guhora rero bagombaga gushyira mu bikorwa byanze bikunze nta gutegereza kuko nabo batashatse kwivuguruza ibyo bisasu Iran yarashe byemejwe ko byahitanye abana babiri aho rero muri Pakistan nabo barya karongo muri diplomasi na politike bahita bahambiriza ako kanya ambasadeur wa Iran asubire wabo banahamagaza wabo muri Iran na wagaruke wabo muri Pakistan bati nta bibanire rwose tugifitanye cyangwa se dushaka namwe mu gihe muhisemo kwerura mudutangizaho intambara kuri uyu wa kane Pakistan nayo yahise hagurutse indege zayo z'intambara zijya gusuka ibisasu biremereye mu bice bya Sistan na Balochistan muri Iran ni mu bice by'umupaka ibihugu byombi bihoreraho aho hahora n'ubundi mvururu nyinshi cyane kuva kera n'ibibazo bacishamo ntibumvikaneho ntibabivugeho rumwe ariko kandi bikarangirira mu biganiro ariko ntibiveme bitero byeruye nk'ubu ngubu muri ibi bihe ibintu bisa n'ibyakomeye cyane hose intoki zikora ku mbarutso z'imbunda zirasa n'izishyogombwa bidasanzwe ngo zikururwe n'umuriro wake ntabwo nzi neza icyabaye mu bantu ariko kandi ni mu gihe bamaze igihe kinini cyane batarwana bateye imbere cyane bafite n'amafaranga buriya ntabwo bakenye nta kindi gihe sigeze barizwa mu bihe by'ubukire nk'ubu ngubu titaye ku bibazo wowe waba ufite by'amafaranga wenda n'ubukene ariko ku iterambere rigera mu gasongero nyine ubwaba ari igihe cyo kubisenya hubakwa ibindi wabona ari nabyo bihisigezemo kuko imbuto zera ku iterambere nk'iryo ngiryo icyarimwe abari nazo ziba zibarizwamo impamvu n'ubwande zo gusubiza byose nyuma birasa naho ari ibihe by'intambara rusange isigezemo hose zikaba zisa n'izigomba kurwanirwa henshi byanze bikunze kandi zikanaramba ku ruhande rwa Pakistan rero igitero bo bagabye kuri Iran bahora bakise operation Marbar Sarmachar bivuga ngo urupfu ku barwanyi bose bakomeza kugomoka kuri Pakistan nk'uko bagaragaza ko ibirindiro byabari nabyo byonyine bagabyeho nabibitero muri Iran ibyo byo byemejwe ko byahitanye abantu 8 Ministri w'ububanyi n'amahanga wa Pakistan Madame Zahra Balocha ati Pakistan ifite uburenganzira bwose busesuye bwo kwirwanaho no gusubiza abayishotora kandi byava muri rihangana noneho rigezweho byose ni Iran igomba kubibazwa niyo yabitangije kugeza ubu haba ku ruhande rwa Iran cyangwa rwa Pakistan hose ubutegetsi n'ubuyobozi bukuru bw'ingabo zabo ntabwo bemeza ko ibihugu byabo byaba bigiye kwinjira mu ntambara yeruye cyangwa ko haba hari ikindi kigambiriwe cyakurikira ibi bitero bose ahubwo bemeza ko ari uburenganzira bihaye nk'ubwo ngubwo kwambuka imipaka bahiga barwanyi babarizwa ku rundi ruhande babihungabanya mu mutekano Iran nyuma yo gushora ibyo bisasu bya misile muri Pakistan kuri uyu wa kabiri yabaye nk'iyesegura itangaza ko rwose batagambiriye gushoza intambara kuri iki gihugu cya Pakistan n'abaturage babo ahubwo ko ari ibirindiro by'abarwanjye bo mutwe jeshi aladre ngo barimo nabo bategure ibitero CMS bagombaga kugaba muri Iran inzego zabo z'ubutasi ngo zikibimenya nabo bahita babatanga babarasaho izo misile ku butaka bwa Pakistan Iran aho yagambiriye kugaragaza ko yari ifite impamvu yihutirwa kandi ishobora kumvikana ibihugu rero nka Iran irebwa nabyo byihariye leta zunze ubumwe za Amerika n'abandi abarwanyi ba jeshi aladre basanzwe bafatwa nk'umutwe w'iterabwoba mu bihugu byinshi ukabugezwe n'abarwanyi b'abasune nabo badakozwa Iran y'abashia bamaze n'igihe kinini bakora intambara mu bitero by'umusubirizo muri Iran birimo n'ibiheruka mu mensi yesheze kwibasira ibiro by'abapolisi mu bice bitandukanye by'iki gihugu cya Iran bakahica n'abatari bake muri bo nyamara nanone umwuka mubi nihangana mu bitero nk'ibyo ngibyo
wazamutse giturumbuka cyane mu burakari bukomeye mu gihe nta n'ibindi bibazo byihariye cyane ibihugu byombi byari bifitanye ndetse ahubwo Minisitiri w'Intebe wa Pakistan yari yanagiranye ibiganiro byeza cyane na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Iran nyuma yo guhurira mu nama mpuzamahanga y'ubukungu idafashe mu Busuwisi. Ingingo bari baganiriho zari zijyana n'ubufatanye mu iterambere no gusigasira umutekano mu bice by'umupaka bahuriraho. Ntacyari kitezwe na gato ko bari bagiye ahubwo gucakiranira aho ngaho. Muri ibyo bitero benshi ubu batabura no kugaragaza ko byatunguranye cyane ku mpande zombi mu cyafashwe nk'intambara hagati y'ibi bihugu byombi. Ni bya bindi by'imbarutso zibangutse cyane gukururwa muri ibi bihe. Iran ishobora kuba nayo gutaratekereje na gato ko Pakistan yari gusubizanya ubukana nk'ubwo. Mu mizi ya kure n'ibibazo birambye hagati y'ibi bihugu byombi, ingabo zabo zakomeje gushinjanya n'ubundi gutera inkunga abakora iterabwoba kuri buri ruhande mu mezi yashize. Naho muri rusange igice cy'intara ngari ya Balochistan ibi byose biberamo icyarimwe, iyo ntara ibice byayo bimwe bibarizwa kuri Pakistan, Iran na Afghanistan, ibihugu bitatu byose icyarimwe. Aho Balochistan ya Pakistan akaba ari nacyo gice gikenye cyane kurusha ahandi hose muri icyo gihugu, hakabarizwa n'ubundi abarwanyi baba Baloch kavukire baho bashaka kwigenga bagatandukana na Pakistan bakishingira igihugu cyabo, kikaba na none gice kibarizwamo imvururu na hafi cyane ya Iran. Ubushotoranye buto buto nabwo ntibwavuze kuba igihe cyose mu myaka yashize ku mpande zombi, ariko nta na rimwe byarigeze bigera aha ngaha ngo bagabane ibitero bikomeye nk'ibi ngibi byakozwe muri iki cyumweru. Aho kandi ni umupaka muremure w'ibirometero 900 byose hagati y'ibihugu byombi Iran na Pakistan, bikaba binagoye cyane kugenzura. Harunzwe ingabo nyinshi ku mpande zombi, ariko n'ubundi akajagari kahahora ni kenshi cyane mu bucuruzi bw'amagendo n'ibiyobyabwenge bihora biteza impagarara ku mpande zombi. Ahanini bivanwa mu gihugu cya Afghanistan bishorwa ku masoko ya Pakistan na Iran, byose bikanyuzwa aho ngaho muri Balochistan. Uko biri kose mu gihe uburasirazuba bwo hagati Iran na Pakistan bombi babarizwamo haratutumbi intambara nyinshi. Nta wifuza ko ibyo ngibyo na Pakistan ubu yahita ibijya mu mwihangana na Iran, iyo yisanzwe ibirimo n'ubundi mwihangana aritoroshye na Israel n'Abanyamerika. Ubwo abandi nabo rero uhereye ku Taliban bategeka Afghanistan ubu ngubu baraturanye aho ngaho, ndetse Afghanistan nabarizwamo igice kimwe cy'iyo Balochistan. Nabo rero aba Taliban bahamagariye impande zombi kumvikana, ibyo bitero bikaba ari byo bya nyuma ntibagane mu ntambara yeruye ishobora no guhita ikongeza icyo gice cyose mvururu zigafata indi ntera. Ubushinwa busanzwe ari umufatanyabikorwa ukomeye w'ibihugu byombi, ubutegetsi bwabo aho mu Bushinwa burasaba nabwo kwigengesera no kugeza aho ngaho. Ntibakomeze ibyo bitero byabaganisha mu ntambara yeruye, Ubuhindi bubarizwa hafi aho ngaho. Bati ni ibintu bihora byumvikana cyane kuri twebwe, ibikorwa byose igihugu cyabarizwamo mu kurwanya imitwe gikoramye iterabwoba, ibyo nta gihe tutabishyigikira. Ariko kandi kubigenzura na none ibihugu byombi ntibibirwaniremo, nibyo byiza Pakistan na Iran niyo nzira bagomba gucamo mu mikoranire ihuriweho iyo mitwe igasengwa. Naho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zisanzwe mwihangana ritoroshye na Iran kandi rirambye imyaka myinshi cyane, bati ni Iran iyo ngiyo ikomeje kwiyenza bidasanzwe no gushotora benshi ngo mu gihe cy'amasaha 48 gusa. Ntabwo byumvikana ukuntu Iran yabashije kuvogera ubusugire bw'ibihugu bitatu by'amahanga birimo iyi Pakistan, Syria na Iraq. Kubanyamerika ngo Iran irarenga cyane ku mategeko yose mpuzamahanga ariho, ikomeza ubwo bushotoranye hose mu gice barizwamo, ngo Pakistan iyo iri mu murongo ukwiye wo kwivuna Iran ngo ireke ibikorwa nk'ibyo byo kumenyera cyane gushoza intambara aho ishaka hose muri icyo gice. Ibyo ngibyo ariko kandi ku bandi bisa n'ibisekeje cyangwa nanone bikaba bitakumvikana neza ukuntu ari Abanyamerika batinyuka kubivuga mu gihe nabo badasiba kugaba ibitero ubu muri Yemen n'ibyo bihugu byose barondora uvanyeho Pakistan. Ubu ngubu bakaba bahabarizwa ari n'abahani n'abatuma ahubwira nihagaba ibitero byayo muri Iraq. Naho ubutegetsi bwaho burasaba Abanyamerika nk'ubwo ngubwo kuhava byihuse, ingabo zabo zose zigahambira zikagenda. Nyamara bavuniye bete mu matwi bitwaza ngo amasezerano bagiranye mu bihe byashize Iraq itakibashaka nayo ikagaragaza ahubwo ko bageze ubu mu bihe byo kuvogera ubusugire bwayo. Aho rero nta n'igitunguranye cyane mu kubako kanya ari Iran Abanyamerika batunga agatoki batyo yonyine ntibirirwe bajya no kureba ko yakurikiye muri Pakistan abo barwanyi ba Jeshi Aladri. Abanyamerika nabo ubwabo kandi bemeza ko abo ngaba ari umutwe w'iterabwoba. Aho rero ku cy'Abanyamerika bo basanze Abataliban muri Afghanistan ndetse n'ahandi utabara mu bihugu by'abandi, icyo gihubwo ari bo biba byumvikana neza cyane mu kuri rusange mpuzamahanga bagira uruhare rufatika mu kugena. Ubu ntibabikosamo, kereka ari abandi bose babikoze nk'abo Banyayirani.
ihangana na Iran ku rundi ruhande rije mu gihe kibi cyane kuri Pakistan ubu ngo biri mu bikorwa byo gutegura amatora rusange agomba kubamo by'umweru bike gusabiriye imbere ari emeshyo hari gemetwe rikomeye ndetse n'ihangana ritoroshye mu bimenyetso bitandukanye binagaragaza ko hari imvururu nyinshi zayabarizwa mu kuva ku myigaragambyo rusange ikomeye ndetse n'ubujura bw'amajwi mu gihe bamwe mu banyapolitike baho nabo bakomeza gutabwa mu buroko uko biri kose ariko kandi ni intambara hagati ya Iran na Pakistan bidateganijwe ko yagera kure ibyo ngo ntibitero bigomba kuba bigiye gufashwa hasi vuba kuko byaba mu bijyana n'amahame n'irindi hanganire cyari cyo cyose nta byinshi biriho ibi bihugu byombi bipfa bishobora kubashora mu ntambara yeruye cyangwa se yamara igihe kinini irwanwa hakirengagijwe ko gusubizanya uburakari bye hose ku bitero bya Iran Pakistan nayo yahise byeshoramo nk'igihugu cyitwaje metwe 170 yose ibisasu kirimbuze byayo mu bubiko mu gihe ane yo yikemangwa kubiri mu rugendo rwo kubigeraho nta na kimwe ifite ariko nayo ikaba yarakataje bidasanzwe mu gukora ibindi bisasu biremereye bya misile bihambaye cyane na drone z'intambara zikora ibara bidasanzwe zirimo Shahed z'ubwiye hoze banahaho abarusiya bakararika byose muri Ukraine ariko abandi nanone ibyo barabibona nka gasopo ikomeye ya Pakistan yihaye Iran yibutsa ko ibyo yakwitwaza byose muri ibi bihe Pakistan yo imaze igihe kinini yefite izo ntwaro zanyuma zizererezwa bati mu byegeho ariko mu byebagirwe neza ubwuretse namwe ndetse n'abandi barabyeze nta ushozwa intambara gutyo gusa abitse bisasu mu rundo gutyo kirembuzi twabibari imburesha nyina ahubwo bigeze kure iFix Technology Limited. Turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika. Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 2127. iFix Technology Limited. We are Apple devices experts. Waba wifuza hano gukorera ubukwe heza cyane gana Inzozi Park umunsi wawe w'ubukwe ni umunsi udasanzwe mu buzima bwawe gana Inzozi Park urahasanga sale nziza ndetse n'ubusitani bw'akataraboneka muri Inzozi Park twabaha n'izindi serivisi zose mwakenera mu birori byanyu nka dekorasiyo na sonorizasiyo byose ku biciro byiza utasanga handi dukorera igahanga kuri kaburimbo hafi ya Station Merez Inzozi Park duhamagare cyangwa twohereze WhatsApp kuri 0788 33 69 32.